haje kuba ikibazo cy'umukozi wo mu rugo waje kwisuzumisha Covid, ariko ageze mu rugo yahise akuramo agapfukamunwa agashyira muri puberi ajya guterura abana ari uw'imyaka itatu n'uw'umwaka umwe. Noneho turamubaza ese igisubizo baguhaye ni iki? Ati njye ntacyo ndwaye. Rero Delphine, cyaba cyiza waba ugiye mu cyumba cya wenyine, nimba kuri sante de sante batabashije kuyibona tukazajya no muri pirive tukareba, ariko ukabona ukwisanzura mu rugo no mu bana gutyo. Hari umudamu rero uba mu rugo nanone yaje kuba afite umuntu baziranye ukora kuri sante de sante, tumuha amazina arebye muri rejisitire y'abisuzumishije asanga umukobwa ararwaye. Twaje guhamagara kuri umudugudu turabimubwira, ahamagara n'umunyabuzima, umunyabuzima nawe ahamagara mu RBC, haza n'umuganga hariya nyine ku sante de sante ya Gikondo. Ubwo baje mu rugo noneho bati rero uyu muntu utarashatse kugaragaza ko arwaye ashobora kwanduza abantu benshi. Atarubwo reka tubagire inama rero, ni uko mujyana ariko mukamushyikiriza ubuyobozi mu karere k'iwabo, mukavuga ikibazo uko giteye kugira ngo atavaho ajya no mu bandi bantu akabanduza. Kuko murabona ko afite umutima wa kinyamaswa. Ninde wabagira iyo nama yuko mu mujyane iwabo? Ubwo harimo uwo muri RBC n'uwo kwa muganga, hari na mudugudu n'umunyabuzima mu mudugudu. Hari hashize iminsi ibiri. Hashize iminsi ibiri? Kuko twaramubwiye ngo ajye mu cyumba, kuko yaraje ahita ajya hagati y'abana ku gitanda aho bari bicaye babyutse. Tutajya mu cyumba cya wenyine igihe tutaramenya yuko utarwaye, cyangwa se ngo tumenye niba uri muzima cyangwa urwaye. Tuzajya muri pirive bagusuzume turebe, ariko we yari yabihishe. Ubwo rero ni muri urwo rwego bo bambwiraga n'ejo twaravuganye nabo mu gitondo mbere y'uko mutwara. Uwo Jeff naramuhamagaye w'umudugudu n'umudamu w'umunyabuzima umujyanama, yewe aranambwira ati wowe ugenda nta kibazo, urasanga twabahamagaye kuko dufite uko dukorana. Noneho Jeff nawe w'umudugudu arambwira ati n'umurenge namaze kuwubwira ikibazo ko giteye ko umujyanye. Noneho mu butamenya bwanjye rero nk'uko nafashe inzira ndagenda. None se polisi ntabwo ijya itanga uruhushya ku bantu barwaye gutyo, kandi tuziko n'abarufite n'abagaragaweho ubu burwayi bwa Covid-19 RBC ibafasha ikabasura muri ambulance, kandi n'abavuze ko RBC bayibamenyesheje mumaze kumenya ko arwaye. Wowe ni gute wafashe icyemezo cyo kuvuga ngo reka mushyireho imodoka musubize iwabo mu karere? Icyemezo nagitewe na niyo gurupe yari yaje mu rugo, ntabwo ari byo natekereje ku ruhande rwanjye. Nahise numva ko ubwo ibyo bintu ntacyo bitwaye, kuko cyane cyane ko ari nabwo narimuye nabyo bwa mbere. Ntabwo ari uzi uko umurwayi wa Covid atwarwa? Ye rwose, ikintu bana bambwiraga ati nk'uko urabona ukuntu nambaye, ati ukora ubwirinzi kuko ni naremvuye ari ukwipimisha ari no kwikingiza ku buryo utakwandura. Ariko nanone kubera ko ubona ko afite umutima utari mwiza, ukora ibishoboka byose nagira ahantu ajya handi undi muntu babonana. Nabivuze umuntu nzi muri uwo bazanye ni uwo mugabo w'umudugudu, ariko baje ari gurupe nini baza mu rugo. Ariko se wenda mukuri kuri wewe wafashe umuntu wari urwaye uzi ko arwaye
mujyanye wenda mu bandi bantu bazima ubundi wari umujyanye mu muryango iwabo ku murenge ku karere wari umujyanye ntabwo wari ufite impungenge z'uko uwo muntu urwaye virusi watinye ko yanduza umuryango wawe agiye kwanduza abandi nari mbizi neza kuko bari bambwiye yuko bitewe n'iyo myifatire uko yifataga mu rugo haramutse ageze mu muryango yakwanduza abandi bantu kuko atababwira yuko arwaye we wari umujyanye ubundi nge nari mujyanye mu buyobozi njambe natekerezaga natekereze ku karere kiwabo kahuye ko ni magera mbabwira ikibazo ko kimeze noneho nabo bakamwakira atabashije kunyura ku ruhande ngo arebe abandi bantu bahura nabo muri icyo ziki kwicuza bwo ndicuza kuko ndi hano ntabwo nshimishije se nakagombye kuba ndi ahubwo mbonye ko hari izindi nama zirenzeho nakagombye kuba naragishije kuruta abangiriye iyo nama mba narasanze polisi ikambwira icyo gukora kwicuza bwo ndicuza kandi rwose pase nari nyifite ijya huye n'uwo mukobwa arabifite oya nari urabona umuntu yatwawe imbere kandi nari babiri mu modoka indi bandi yego ko wari ubizi neza mudugudu wenda n'uwo muntu muri arabisi bakwiye gutwara umuntu mujyane mu ntara n'abavuga ngo wamutwaye muri butu oya nuko nzi ko abantu n'ubusanzwe niyo baba abantu batarwaye batagenda bicaranye noneho kuba akarusho karimo uzi ko umuntu arwaye niyo mpamvu nashyizemo iyo ntera ingana gutyo noneho manura ibirahure byose ntabwo ari ukumuhisha iki ni cyo nanjye nakomeje kwicuza kuko inama yabo itambera inama nziza baravuga rero ko aribo bagushutse cyangwa rwose iyo batavuga bati umuntu ni ukumujyana njye nari gukomeza iminsi ibiri yari ishize ntabwo ari mikeya kandi yari ari mu nzu ahubwo baraje bafata icyo cyemezo nagiye no muri kamoyi oya nasanze bamaze kubyanzura ibisanzwe njye uko muri njyewe uko nabyumvaga numvaga kuba ari iwabo ari cyo kintu kimbereye cyiza cyangwa se nawe kikaba cyamubera cyiza uratabuze wenda ko umujyanye ahantu atavuka hanyuma mwamumaranye igihe kingana iki tumaranye ukwezi afite imyaka ingahe ubwo 23 tubwire muri make wafatiwe hehe wafashwe ute bafatiye ku ngiye kurangiza Nyanza bagufata bigenze gute naramagaritse ngo nshyire ku imodoka ku ruhande nshyira ku ruhande hamagara DPC ariko namenye ko ari DPC inyuma ngo yarambwiye ati musubire inyuma ugiye kuri sitasiyo ya polisi hari i Nyanza nta kintu nari nzi ko biri bugende ni ukurendanya tugaruka i Kigali bagufashe se bakuvuga ko bagufatiye iki wasanze yuko kumenya ko utwaye umurwayi covid bari babizi cyangwa niwe wabisobanuye ntabwo nari nihishe kuko naho nanyuraga habaga hari bariyeri narababwiraga abandi bapolisi bose banyuraga no ku Nyabarongo mu gitondo ubwo ukomeze gutya ntabwo nigeze nihisha ngo njye guhishahisha rwose wababwiraga tubwire kuno wababwiraga naramaza ngo amakuru ni wati ni dore mfite nk'umurwayi wa covid atumujyanye bakatubwira byose akakubaza kugeza bakabigeraho naho bakurekura nuko byagenze kuko ntabwo nta yindi nzira nanyuze ko nanyuze kuri Nyabarongo kandi nagenda cyawishyuza ni ikihe ikosa numva mfite rero ntabwo
nizeye inzego zibanze sinakurikira ngo mbaze polisi ibyo ndabyicuza cyane yavuze ngo amaze kuvuka kinyanza ngo hamagaye igitsi oya nago namuhamagaye baramuhamagaye baramuhamagaye nago abayobozi bari bari badufi ko abajyanye mu rwego rwo kwigira abayobozi barozi ni babandi inzego zibanze kuko na namudugudu yaramaze kumbwira yuko yabimenyesheje umurenge uwo wundi rero ngo niba ari we udushinzwe kuri sante do sante bo bari babizi icyo ubutumwa natanga ni ukudahubuka umuntu akabanza agashishoza akamenya ko hari izindi nzego agomba kugisha inama atari uko wende izo zibanze ibyo zimubwiye ko ariko kuri ariko se urumvikanisha nk'abajyanama b'ubuzima no aribo bagushutse aribyo iyo gurupe yose yaranshutse kuko bo bari basanzwe banabizi kundusha ariko mu cy'ukuri icyo nicuza gikomeye cyane ari nacyo gitumye mpagaze hano nuko nabashije kwegera ahubwo polisi ngo abe ariyo ingira inama n'icyo ndi bukore ariko wavuze ko uruhushya wagendeyeho ni rumwe rusabwa kuri polisi cyangwa ni urw'akazi oya ni urwo kuri polisi nari mfite impushya ebyiri nari mfite uruhushya rujya Huye rw'umunsi umwe nari mfite n'urusanzwe rero rujya Kamonyi rugarukira ku Kamonyi kamenye amakuru yuko hari umuturage uvanye umuntu muri Kigali amujyanye mu ntara y'Amajyepfo kandi umuntu arwaye Covid umvaga rero biteye inkeke kuko abarwaye uburyo bagenda barwaye Covid n'uburyo bitabwaho urazwe kugira ngo hari ingamba zashyizweho n'amabwiriza abigenga icya kabiri kireba cyane cyane imigendere ye ni uruhushya rumuvana I Kigali rumujyana mu ntara y'Amajyepfo uyu mugabo yari afite uruhushya yasabiwe na sosiyete akorera ishinzwe ibintu byo gucukura amabuye y'agaciro akaba afite uruhushya rukorera muri Kamonyi yarwitwaje rero bavuga ko agiye Huye ndetse ageze no kwa polisi arabwira ngo yari afite uruhushya rujya Huye aho ndagira ngo mvuge yuko yabeshye kandi no gukomeza kubisubiramo ko arafite uruhushya rujya Huye mu buryo abyemeza kandi mu by'ukuri aho rwatangiwe n'inzego zishinzwe kurumuha adashobora kubigaragaza cyangwa se bitagaragara nge numva atari byo hari igihe abantu bakora amakosa yakabaye ari amakosa adakomeye ariko bakayakomeza kubera ngira ngo wende ipfunwe urumva ko birimo no kuyobya inzego no gutanga amakuru atari yo ntekereza rero ko atari byo ndagira mvuge rero ngo abantu bahabwa uruhushya bakarukoresha icyo bataruherewe ntabwo ari byo tumaze gufata abantu benshi bahabwa impushya bakazikoresha icyo bataziherewe ntabwo byemewe bihita bigira ingaruka zako kanya kuko urwo ruhushya duhita turuhagarika ndetse n'abari umusabiye tukabamenyesha ariko n'icyo kinyabiziga cyangwa no kongera gusaba uruhushya ubutaha birakugora icyo ni kimwe icya kabiri abantu biha gukora ibibujijwe n'amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo turajya ngo tuvuge ko bakora amakosa ariko ayo makosa nayo ashobora kuvamo ibyaha icya gatatu hari imikorere y'inzego ivuga uburyo ibintu bikorwa turagira inama abantu yuko bagomba kuzinyuramo
uko zakabaye ku buryo nukora n'ikintu ugomba kugifite urwego rwa cyemeye ku buryo bugaragara. Ntabwo rero wowe ari ugutekereza ukuri bugenze ibintu kandi mu byukuri inzego zibishinzwe zihari. Nicyo twagira ngo tuvuge. Hanyuma bivuga ko yari atwaye umurwayi wa Covid amujyanye mu majyepfo ndetse akavuga ko ari n'umukozi wo mu rugo. Ariko se wenda icyo yabwiye polisi cyangwa inzego zindi bahuye avuga ko yari amujyanye kwa muganga, yari amujyanye kugira gute? Ibyo nibyo twavugaga kandi twongere tubigarukeho. Murabizi hariho gahunda yo kurwarira mu ngo ku bantu banduye ko basanze baranduye kino cyorezo cyangwa se virusi ya Covid-19. Barwarira mu ngo, bashobora kwitabwaho bakajyanaho bagera muri za ahantu muri santire zateganyijwe. Ubwo rero ikiri busuzumwe, icya mbere ninde wamuhaye uburenganzira bwo gukura umukozi mu rugo kugira ngo amujyane amuvane i Kigali amujyane i Huye? Ubu se buri muntu wese ufite umurwayi aramwitwarira cyangwa se aravuga ngo ndamwimuye uko abishaka? Ntekereza ko ibyo turi bucukumbure nyine. Ubu mu by'ibanze twamufashe turavuga ibyo byose, ariko kigiye gukurikiraho nk'uko nyine hagiye gukorwa iperereza. Abavuga bose bamuhaye uburenganzira cyangwa yavuganye nabo bakagaragaza uburyo babivuze, bakagaragaza n'ubushobozi babifitiye kubivuga no kumuha uburenganzira, nawe akabitwereka akabigaragaza. Ntabwo ari byo rero. Icya mbere ni uko polisi izakomeza kubafata, ntabwo ari uyu munsi gusa. Nabo mwabonye mu muhanda, ntabwo ari uyu munsi gusa, n'ejo bundi mu gihe bizaba biri gahunda ari uko abantu bagomba kumvira amabwiriza yasohotse kandi aricyo banasabwa. Turasaba ahubwo abaturarwanda yuko bagomba kumva ko batagomba kumvira ari uko polisi bafashe cyangwa batagomba gutega amaso televiziyo cyangwa bumva amaradiyo ngo bumve yuko hari uwakoze ibitemewe bagafatwa ngo nabo bareke ibitemewe bakoraga. Ntabwo ari byo, bakwiye ahubwo kubereka mbere y'igihe kubera yuko amabwiriza arabiteganya kandi baba barayasomewe, barayigishije buri munsi kandi bakabona n'abandi bafatwa bayarenzeho. Nicyo nyine ngo twavuga. Ariko kubwira umuntu we wafashwe ngo ntuzongere kurenga ku mabwiriza niyabyivugiye abarenzeho nyine yafashwe, kugira ngo ahubwo rero akwiye ku abantu batari bafatwe nabo bakwiye kuba bagira bakwisubiraho. Bavuga yuko afite uruhushya rugihuye, ariko umuntu yamubaza aho yarukuye akavuga yuko akamera nk'usubiza ko ataza aho rwavuye. Nimutekereze ko haba hari abantu bari gukoresha idirishya bimbano. Twarabivuze yuko n'ubundi abantu bajyaga bohereza ubutumwa bugufi bw'izo mpushya, twarabivuze ngira ngo na mbere twigeze kwivuga. Ibi byose biba bizatuma dutahura n'ibindi bibazo nyine bishamikiyeho. Ngira ngo iperereza rikorwa rireba ibyo byose, ubwo rero twarereka rigakorwa uburyo ubwo butumwa avuga abufite, tukareba aho yabukuye. Ushobora gusanga abana nabuhererekanyije ari benshi nabo bakaba bana bibazwa. Hari abantu bavuga ko kuba umuntu yafata icyemezo cyo gutwara umurwayi nk'uriya wa Covid akamujyana mu bantu bazima ni umwanzuro ukomeye, ariko nanone umuntu yavuga ko harimo n'ikintu cyo kudashyira mu gaciro. Umuntu bivuga hiki nubwo wenda avuga ko yari amujyanye iwabo, mwagomba kumubaza niba wabare yabateguje. Sinzi uko mwabimubajije, ariko uko abarwayi ba Covid bitabwaho mwese murabizi uko bagenda, birazwi amabwiriza yatanzwe. Ibyo rero nibyo turi bugenzure, ariko ahubwo mugomba kuba mwamubajije ngo wowe wafashe ingamba cy'ujya kujyana umurwayi. Yesu abo barumukiye barabizi, bamuteguriye hazaba bimeze bite? Wamujyanaga ku kigo nderabuzima, wamujyanaga iwe mu rugo, hari umuganga mwari mwavuganye uri mwakire? Ibyo byose mwagomba kwimubaza. Ariko ibyo byose nibyo bigiye gukorwaho iperereza, we niba bivuga gutyo ubwo turaza kwemenya nyine ingamba yari yateganyije n'uburyo yari yabiteguye. Kuba yari afite uruhushya rwa Kamonyi rwo kutarenga Kamonyi, ariko agasohoka muri Kamonyi akarinda agera i Nyanza kandi yagiye anyura mu zindi checkpoints za polisi, ntihaba harabayemo akantu k'uburangare ku bandi bapolisi batari muri Kamonyi wenda bari muri za Muhanga na Ruhango, ko bose yagendaga barenga kandi uruhushya afite rugaragaza ko ari utarenga Kamonyi? Oya, ntabwo twabyita uburangare kubera ko ahubwo baramwizeye. Kandi mu byo polisi igomba kugira ni uko yizera n'abaturage iyo bayeretse icyo bakora cyangwa se n'uruhushya nk'urwo ngurwo. Ubwo rero ntekereza yuko bamwizeye, ariko nyine bigaragara yuko polisi zidakwiye kwizera abantu bose baheretse impushya. Niryo somo twebwe tuvanamo. Umuntu kukwereka uruhushya ati ngiye mfite uruhushya rujya Huye, ntabwo bihagije gusa.
binabwiye n'abandi bose bo polisi igihagarika mu muhanda bakinuba ngira bahagarika bafite impushya yuko nyine hari abashobora kwinuba bikeka yuko nijya kubiverifya cyangwa kugenzura koko ikajya muri sisteme zitanga yuko bashobora gufata ahubwo iryo niryo somo rikomeye cyane byumvikane rero yuko nta burangare n'ubundi umuntu iyo polisi muhagaritse iramubaza akayisubiza yamaza ibyangombwa ikayimwereka ariko nyine hari ubwo nkaburi abatumwa uko bumeze cyangwa se n'icyangombwa icyo ari cyo cyose gishobora kuba gikoze ku buryo utahita ukeka yuko nyine gihimbye ari impimbano cyangwa ari abantu bagicuze ibyo rero ngira ngo ahubwo bikwiye kubera isomo twebwe tuba turibonye ariko rikwiye kubera isomo n'abandi bakoresha umuhanda yuko babandi bajya binuba polisi iraduhagaritse dufite uruhushya banyerereje bagize bate yuko atari byo ahubwo ikwiye kubakerereza inshuro nyinshi kugira ngo irebe yuko impushya zabo atari impimbano hari n'undi muntu mwafashe afiteho uruhushya rwo gukorera mu ntara y'amajyaruguru ariko atwaye abantu mu buryo bw'ubucuruzi mu karere ka Bugesera ibi bintu by'impushya ntabwo mubona ko akomeza kubamo ikibazo haba mu kuba zikoreshwa icyo zitasabiwe ariko zinajyaho zitari zasabiwe ikibazo kiraterwa n'abantu kuko polisi yo yagenye uburyo bwo kugikemura impamvu impushya zagiyeho ni ukugira ngo igene uburyo bwo gukemura ibibazo by'abaturage abajya muri serivisi z'ibanze abafite ibibazo polisi yo yashyizeho uburyo ubu rero iyo polisi ishyizeho uburyo bwo gufasha abaturage ahubwo bakabikuramo gukora amakosa no gukora ibyaha icyo gihe ni ugukangurira abaturage ko badakwiye kubikoresha nabi mu by'ukuri kandi bitaragenewe gukora nabi icya kabiri twavuga kuri icyo ngicyo niyo mpamvu tubafata tukanabatahura ariko ntabwo tuzareka kuzitanga ku bazikwiye ariko ku bazikoresha ibyo bidakwiye tuzabafata ku bazihanahana bikazagaragara bazahanwa ku bazikoresha n'ibindi ibyo aribyo byose bishobora kuba ari uko baziha bagenzi babo nk'uko twabivuze nabo bikagaragara bazahanwa noneho bizavamo n'ibyaha hari amayoutube cano akoresha abantu batandukanye wenda babeshira polisi ugasanga bafashe n'abantu batandukanye ariko ugasanga nyuma bigaragaye ko babeshya uvuye butumwa ntabwo ari abakoresha youtube zonyine no ku mbuga nkoranyambaga bajya bagera cyo umuntu ari i Kigali bafata umuntu rubavu agahita asohora ubutumwa ku rukuta rwe rwa twitter atazi n'icyabaye abo ngabo ni ugutanga amakuru atariyo barakurikiranwa n'abo ngabo bandi batanga amakuru atariyo ntabwo ari byo bamenye ko hari amategeko ubu bigaragara yuko ari umuntu wabikoze abigambiriye nge numva ko inzego zibishinzwe zigomba kubikurikirana ku buryo amategeko yubahirizwa ariko nsoza nagira ngo namwe niyo mpamvu tubahamagara mujye mutanga ubutumwa bw'ibyo mwumvishe n'ibyo twaberetse kuko hano ibimenyetso byose biragaragara byaba ari ibyo zizumushyamo zishatse byaba ari iby'umugabo uko yari yambaye byaba n'ibyo bibazo byose twibazaga nawe mukwiye kumubaza mubimubaze ku buryo abaturage nabo babona ubutumwa busobanutse ku buryo bubigisha bagakuraho amasomo